mwaramutse abakunzi ba Imurangamateka TV badukurikirana ahatandukanye mu bihugu bitandukanye. Ejo ku munsi umwe kwezi kwa kane umwaka wa 2021 umudamu ukomoka mu bwoko bw'abanyamurenge mu gace ka Gahororo yongeye kwicwa hakoreshejwe yicwa rubuzo cyangwa ubwicanyi ndengakamere n'itsinda rya Mayimayi cyane ryiganjemo abo mu bwoko bw'abafurero muri ako gace ka Gatobwe. Umudamu wishwe akaba yarakiri muto mu myaka, yari afite imyaka isaga 20 nibwo yaragize igihe gito cyane ashinze urugo ndetse yaravyaye afite uruhinja, umwana ukiri muto. Amazina ya nyakwigendera akaba yitwaga Nyabizonga. Yishwe ry'uyu mudamu wari ukiri muto mu myaka wishwe n'iryo tsinda rya Mayimayi, akaba yishwe mu gihe gusa ibiganiro byari bikirimo biba bikomeje mu mugwa mukuru w'icyo gihugu cya Kongo. Ibiganiro bihuza amoko afitanye ibibazo cyangwa ari mu bibazo by'intambara mu gihugu cya Kongo muri Kivu y'Amajyepfo. Ayo moko rero mu minsi ya mbere cyangwa muri byo biganiro bibera mu mugwa mukuru w'Kinshasa mu minsi ya mbere, ibiganiro byaranzwe n'imvururu aho abanyekongo bagiye bagaruka bavuga ko ndetse bashimangira ko abanyamurenge atari abanyekongo ahubwo ari abanyarwanda, ndetse basaba iyo nama ko bakoresha izina ry'abanyarwanda ndetse ntibakoreshe abanyamurenge kubera ko abanyamurenge ritari izina ryabo. Iyo nama kandi abari bahagarariye uruhande rw'abanyamurenge cyangwa intumwa za delegation y'abanyamurenge zagiye zivuga ko zitakomeza ibiganiro iyo myumvire ikiri muri iyo nama. Uyu mudamu mukiri muto mu myaka yishwe mu gihe yarabyaye nk'uko twari tuvuze, yaragiye gutega abavandimwe be bari baje kumusura cyangwa kumuhemba. Umuntu uzaye ariyo hose mu muco wa kinyamurenge no mu yindi mico y'abandi wenda niko bigenda, arahembwa agahembwa n'umuryango we. Muri Kongo ho bikaba karusho, ndetse aho abantu bava mu wundi muhana cyangwa kundi musozi biterwa naho batuye, baje bikoreye ibiryo ku mitwe abadamu. Mu gihe rero yaragiye gutega abavandimwe be bari baje kumusura kumuhemba ko yabyaye, icyo gihe nicyo yahuye n'izo nkozi z'ibibi ziri kwivugana ubuzima bw'inzirakarengane z'abanyamurenge mu gihugu cya Kongo Kivu y'Amajyepfo. Nyakwigendera akaba yarahise yicwa muri ubwo buryo, ndetse aho bivugwa ko yakoreye we yicwa rubozo n'izo nyeshamba. Abagenzura kandi bitewe n'ihari iri muri Kivu y'Amajyepfo baragenda bagaragaza ko ukwezi kwa kane gushobora kuba kwakongera kuburamo intambara bitewe n'ihari, ndetse n'isuganya abanzi baragenda bagaragara cyane ari benshi, bagenda begera inkengero z'aho abaturage b'abanyamurenge batuye mu rwego rwo kongera kugaba ibitero. Kandi muri iyo nama kandi bera mu mugwa mukuru w'igihugu cya Kongo Kinshasa ihuza amoko ari muri Kivu y'Amajyepfo afitanye amakimbirane y'intambara. Iyi nama kandi abitabiriye iyo nama kuva mu yandi moko bagiye bavuga ko basaba leta, ndetse abanyamurenge bavuga ko ari imvugo z'ubugome zakoreshejwe, basaba leta ko yakorera iperereza abanyepolitiki bakomoka mu bwoko bw'abanyamurenge bashobora kuba bemerera cyangwa bashobora kuba bafite uruhare mu gukikisha abasirikare bakomoka muri ubwo bwoko mu gutabara ababyeyi babo. Ikindi kibazo kandi bagiye bagarukaho ni ikibazo gisaba leta ya Kongo, cyangwa bifuza ko leta ya Kongo yagira bwangwe cyangwa igakora akazi vuba bishoboka mu gufata abasirikari bakomoka mu bwoko bw'abanyamurenge batorotse igisirikare bakaja mu mutwe wa Twirwaneho cyangwa mu itsinda rya Twirwaneho. Abanyamurenge baragenda bagaruka bavuga ko ubu buryo ari ubugome ndengakamere budasanzwe aya moko afite mu mugambi wo kwica no kwivugana ubuzima bw'abanyamurenge. Nyakwigendera watabarutse akaba yakomokaga mu muryango cyangwa muri famiye inzu y'abatwari, ndetse akaba yarashatswe mu badahurwa aho yakomokaga hose. Tukaba tubahaye pole no kubihanganisha mu bihe bibi abanyamurenge bari kugenda banyuramo, ariko nanone wibuke ko ibihe bibi abagabo aribo bagomba guhangana bagahaguruka bakagira uruhare rwo guhindura ibihe. Abanyamurenge kuba barahagurukiwe nawe nanjye tugomba guhaguruka ndetse tukagira uruhare mu guhindura amateka. Imurangamateka TV, Daudi niwe mwari kumwe. Imiryango nyakwigendera yarashamikiyeho yose igire kwihangana, ndetse tuzamusanga muri wa mugwa wabera muri cya gitondo cy'umuzuko.
wasiwe wasiwe tuza gusezerana wasiwe wasiwe hari umunsi tuzagusiga wasiwe wasiwe tuzagusezera twigendere tuzigira iwacu aho tutazongera kubabara bizaduhoza hari umurwa mwiza cyane niwo tuziberamo maze gusiga isi ibyago hari umurwa mwiza cyane baba niwo tuziberamo de verità per là e sarà di biri maligridazione da crosta sinima de verità Senegal